kurara urumva nje na mwemere gura akira mana mwemere kumusura ngira ikibazo kimwe nagize gutya ahantu nakoraganye nako tonto yarampamagaye ati ngiye uyerekeje mu mushinga urumva ati kandi nzamara icyune ubwo twabivuganye urumva mbere twabivuze mbere urumva twabivuze mbere urumva ukuntu byageze mana wema nyikwita ariko wibuke ko twa we aravuga ngo oya imbere yarambeshye we ubundi iyo haje mukuri kwinshi nyine mbere yabanje kumbeshya ngo yaragiye kumwakira rayo none atangiye kuvuga ngo yaragiye yaragiye none urambwiye ngo muraba ukuntu nayumvise rero mbese wumvise narabeshye mwanjye ntabwo njya mu ntoki mbeshye mbeshye ntabwo njya kuvuga ukuri yarangiye ngiye kubabeshya iyo sitemu hano narabumvise ariko bafu wawe bagiye ku gikongoro ruhande mfite ikintu umusabe usanzwe wasa bagiye muri ya ngorofani gerageza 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 ubivuge cyane niba ari n'abadukiriye ariko mu Bushinwa nakubwiye uzi impamvu ku gikongoro nahita mu Bushinwa mu Bushinwa barya imbebayi imiserebanya iminyorogoto ibyo I'm going to go to the house.